aho dukorera ni hamwe mu ho tumara igihe kinini cy'ubuzima bwacu. Ese wigeze wibaza uko imitekerereze n'amarangamutima yacu bihindura aho dukorera? Ndagusuhuje kandi muhaye ikaze mu kiganiro Baho Neza kwite ku buzima bwacu bwo mu mutwe. Ni ikiganiro mugezweho n'umuryango Avega Gahozo gufatanya na Minisiteri y'Ubuzima inyujije mu kigo cy'ubuzima RBC ndetse n'umuryango Imbuto Foundation. Ikiganiro cy'uyu munsi cyagaruka ku nsanganyamatsiko igira iti twite ku buzima bwo mu mutwe aho dukorera. Bana natwe urushaho kumenya uko wakita ku buzima bwacu bwo mu mutwe aho dukorera ndetse n'aho dukorana. Ni Akimanzi Sujyariane, muhaye ikaze. Muri iki kiganiro gifite insanganyamatsiko igira iti twite ku buzima bwacu bwo mu mutwe aho dukorera, ndi kumwe n'inzobere Dr Jean Pierre Ndagijimana, n'umuganga w'ibikomere byo mu mutima akaba n'umushakashatsi ku buzima bwo mu mutwe. Muhaye ikaze. Nakoze. Ndi kumwe ndetse na Murekatete Françoise, ni impuguke mu buzima by'ubuzima bwo mu mutwe. Muhaye ikaze Studio Avega. Dr Jean Pierre Ndagijimana, aho dukorera tugira ibibazo bitandukanye. Muri ibyo bibazo bikunze kugaragara mu buryo bw'ubuzima bw'umutwe mu kazi aho dukorera, kandi bigira ingaruka mu mikorere y'abakozi. Nkawe nk'inzobere ukaba uri n'umuganga w'ibyukomeye byo ku mutima, ni ibihe bibazo dukunze guhura cyangwa abakozi bakunze guhura aho bakorera? Ngira ngo ahari mbere yuko no kuvuga ibibazo by'abakozi bahura nabyo aho bakorera, ubanza ari ingenzi gusobanukirwa icyo ubuzima bwo mu mutwe ari cyo, hanyuma tukaza no gusobanukirwa bigenda bite iyo aho bakorera hashyize ubuzima bwabo bwo mu mutwe mu manegeka. Ubuzima bwo mu mutwe, hari ubwo iyo umuntu avuze ubuzima bwo mu mutwe akenshi byihuta kumva umuntu utoragura amashashi cyangwa se ibitaro runaka, cyangwa se umuntu ubona agenda mu nzira adafite isuku, ubona atameze neza. Ariko ubuzima bwo mu mutwe ni bugari. Ubuzima bwo mu mutwe nibwo bufasha umuntu gutekereza, uko utekereza neza cyangwa nabi. Intekerezo ugira zikugirira umumaro mu byo ukora byose, habe ku kazi, habe mu rugo, habe ku ishuri. Izo ntekerezo zawe zigengwa n'icyo kintu twitwa ubuzima bwo mu mutwe. Amarangamutima yawe bibe ay'uburakari, ay'ibyishimo, gukunda n'andi. Ubuzima bwo mu mutwe nanone bukagenga imyitwarire yawe. Imwe bavuga bati imyitwarire imeze neza, imyitwarire imeze nabi. Iyo uvuga uti uyu muntu uko ndamuzi uko ameze, bivuga bati ubuzima bwawe bwo mu mutwe mu bijyanye n'imyitwarire hari icyo mbuziho. Ariko nanone ubuzima bwo mu mutwe nibwo bugufasha mu myanzuro ufata ya buri munsi. Imyanzuro ufata iyo ari yo yose, yaba wakundi bavuga bati ariko urahubuka, n'umuntu uyu muntu arahubuka, ngafata imyanzuro ahubutse. Ibyo ni ubuzima bwo mu mutwe. Ubuzima bwo mu mutwe nibwo bugufasha mu mibanire yawe n'abandi, uko ubana n'abandi. Bihera mu kukubana nawe ubwawe, uko ubana nabo mu muryango wawe, ndetse n'uko ubana nabo mubana ku kazi. Ubuzima bwo mu mutwe ni bugari. Ubuzima bwo mu mutwe rero niba bugira uruhare mu mitekerereze yawe, kandi imitekerereze ku kazi, udatekereza sinzi icyo, ntago nzi icyo ubutwaye ku kazi. Ku kazi nk'uko tuvuze, ubuzima bwo mu mutwe bufasha umuntu mu marangamutima. Igihe noneho ibaze mu gihe umuntu amarangamutima ye ashobora kuba akazi kose akoze kagengwa n'amarangamutima ye. Yaba arakaye agakora icyo uburakari bumutegetse, yaba yishimye agakora icyo ibyishimo bimutegetse. Imyitwarire, hari ibyo tuvuga tuti hari imyitwarire iboneye n'imyitwarire igayitse. Hari ubwo umuntu ageraho n'ubwo ahanishwa ibihano bitandukanye mu kazi kubera imyitwarire. Bivuga ngo kubera ubuzima bwo mu mutwe cyangwa se imyanzuro afata. Nkuko twari tumaze kuvuga tuti ubuzima bwo mu mutwe buhuye cyane n'imyanzuro umuntu afata.
ku kazi ni ahantu umuntu akorera imyanzuro, afatira imyanzuro nyinshi kandi ifitiye abantu benshi umumaro, cyangwa se ishobora gushyira ubuzima bw'abantu mu kaga. Ubuzima bwo mu mutwe nk'uko mbikubwiye, nkavuga nti buhuye n'imyitwarire, bugahura n'imyanzuro, bugahura n'amarangamutima, bugahura nanone n'uko umuntu yitwara iyo ari mu bibazo. Ubuzima bwo mu mutwe nibwo butuma umenya uko witwara mu bibazo, bibe mu buryo bwiza, bibe mu buryo bubi. Kwa kundi ko umuntu avuga ati ariko iki kibazo wacyitwayemo nabi. Burya baba bashaka kuvuga bati ubuzima bwawe bwo mu mutwe ntabwo bwakufashije kwitwara mu bibazo. Bushobora kuba hari ibibazo mu bijyanye no gufata imyanzuro. Ibyo rero warubajije, rero twubakiye kuri ibyo uti ni ibihe bibazo bihari. Ibibazo bihari mu kazi ni bishingiye kuri ibyo. Akenshi ibyo narimvuze ni ukuvuga ngo niba umuntu yari asanzwe yifitiye ibikomere byo ku mutima, avuye mu rugo asanzwe ari umuntu wifitiye ibikomere byo ku mutima, ahawe akazi, afite umutima wo kugakora, ariko ibikomere byo ku mutima afite biratangira niba ari imyanzuro agiye gufata batariko urahubuka, ariko ntibamenye yuko hari ikindi kibazo gihari. Imyitwarire agira ati uyu muntu anywa inzoga, afite impumuro idakwiriye, cyangwa se akora imyanzuro ubona itaboneye kandi ubona yuko abitewe n'uko ashobora kuba yaje yasinze, cyangwa se ntiyabashije gusinzira ijoro ryashize. Ibyo rero bikaba bishobora gutuma, ibyo byose bishobora gutuma imibanire mu kazi cyangwa se umusaruro umuntu atanga. Buryo ubuzima bwo mu mutwe nibwo butanga umusaruro umuntu atanga mu kazi. Ibyo rero ubuzima bwo mu mutwe mu kazi ubugereranye n'amatara. Itara uramutse ubwiye abantu baraha bati muzimya amatara, cyangwa se na buri muntu ahari wenda dukurikiye niba hari kwaka itara, ati zimya amatara hanyuma mukomeze ibyo mwari murimo, mukomeze akazi, mukomeze imibanire, mukomeze wari kuzanira undi dokima, wari kugira ate buri wese kuri iby'inshingano ze, ariko twajimije amatara. Hari uri buhumane n'igikuta, hari uri busitara ahantu, hari utabimenye ibyo aho yaragiye gusinya hatariho. Ibyo ni ubuzima bwo mu mutwe. Ubuzima bwo mu mutwe noneho utekereza iyo ni ukuvuga ngo uko kuzimya amatara ni nko kuvuga ngo muri aho hantu mukorera mwirengagiza ikijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe, ni nko gukora mwajimije amatara. Kwatsa amatara ni uburyo bumurikira intambwe za buri wese mu byemezo afata, mu marangamutima agira, imibanire agirana n'abandi, ni ukuvuga ngo yamurikiwe. Ibyo rero ubuzima bwo mu mutwe ni inkingi ikomeye mu iterambere ry'umuntu, ry'umuryango ndetse n'iry'igihugu. Murakoze. Ngarutse kuri Françoise, turabizi yuko umukozi ashobora kwitwara uburyo butandukanye bitewe ndagize akazi kenshi, afite umunaniro ukabije cyane. Ni gute umukozi yakitwara mu gihe akunze kugira akazi kenshi, umunaniro ukabije, pressure y'akazi? Ni gute umukozi yakitwara? Urakoze. Umukozi nibyo afite inshingano zo kugira ngo nawe agire uko yibungabunga. Nakunze cyane ikigereranyo gikomeye aduhaye Dr. Jean Pierre, avuga ko ubuzima bwo mu mutwe bwakabungabunzwe nk'uko amatara abungabungwa iyo abantu bari mu nshingano mu kazi wenda hijimye. Mu by'ukuri birakenewe cyane ko ayo matara ureba ngo araka neza, kuyitaho ni ikintu cy'ingenzi. Rero reka nkomeze kuri icyo kigereranyo ugiye kugira ngo nyifashishe kuri icyo kibazo. Umukozi ni ngombwa rwose ko amenya ko amerewe neza. Ni ngombwa ko yiyumva akavuga ati ese uyu munsi naramutse ndumva amerewe. Umuntu agizwe n'ibice bitandukanye, ntabwo wenda iby'ingenzi nka bitatu. Hari umubiri uyu tureba, hari ubwo umuntu abyuka atameze neza, wenda wagize karwara gasanzwe k'umubiri, akagripe, akantu katakubuza wenda kujya mu nshingano
ndavuga iyo ari gakeya n'ibindi. Umukozi afite inshingano ya ngombwa yo kwerekana ko atameze neza kugira ngo ataza kugayirwa cyangwa ataza kurebwa nk'aho yirengagiza inshingano, kuko icyo gihe bituma abagira ibyo bamutegerejeho, abakoresha bagenzi be, bagira uko navuga ngo arihungabanyije ari ubwe kubera ko yakoze atabishoboye mu buryo buhagije, umusaruro yari ategerejweho ntabwo uri bungane uko wari bungane, kandi noneho ntiyanatunganyije inshingano yo kwerekana ko nyamuneka ntimuntegerezeho bya bindi byuzuye, kuko hari umwanya utari muto wenda mfata ngiye kwiherera, gufata akanini kugira arabitunganyije kuko ariyumva ko atameze neza, abisangiye n'abandi, bityo uko ari bwitware n'uko n'umusaruro ari bugire yabashije kubivugaho. Icyo gihe aribungabunze, ariko anabungabunze cyangwa se arebereye wa mucyo ukwiye kugaragara aho akorera, awitayeho. Iyo rero ni inshingano ye. Umuntu kandi agizwe n'ibijyanye na muntu w'imbere, ari nacyo gice twebwe tuvura twitaho iyo cyagize uko gihungabana cyangwa se kigira inkomyi mu miterere isanzwe ya muntu. Uwo muntu w'imbere, uwo muntu udufasha mu miterere, imitekerereze, imigirire, bimwe bavuga bati kanaka ni umuntu nyamuntu. W'imbere ari nawe muntu wundi bavuga ngo niwe muntu wundi, niwe rero mu by'ukuri tubungabunga. Ubundi twebwe muri iyi domene yacu, yahoze abivuga muganga ko yita ku bikomere bya muntu w'imbere. Ni ingenzi rwose ko umuntu yiyumva ibyiyumviro aramukanye. Ashobora kuba ntarwaye ikintu icyo ari cyo cyose, ntafite ikintu kimbangamiye inyuma undeba, ariko wa muntu w'imbere yahoze atubwiraho afite uko atuzuye, afite uko yagize inkomyi, yababaye, yagize umujinya, afite ibintu byamugoye ku buryo adatekanye, wenda ari muri uwo mubabaro, afite umujinya, afite ukuntu arengewe n'akazi, kuko iyo byabaye byinshi nabyo hari ubwo binanirwa kubihuza, ugasanga wagize bimwe wise puresha cyangwa kumva adatekaniye mu ko abikurikiranye. Icyo gihe rero ni ingenzi kwiyumva kugira ngo abashe kugira uko asubira inyuma gatoya, yongere yiyegeranye, yongere avuga ati ese niba mfite uwo munabi, uko kumva ntatekanye, niba hari icyo umuyobozi wanjye yansabye ariko nkaba ntarakibona kubera impamvu izi n'izi, ese twabiganiraho, nabimwereka, namwereka ibindi byihutirwa byari bihari, tukajya inama y'ikiri bubanze n'ikiri bukurikireho. Iyo ni inshingano y'umukozi, kuko iyo atabigenje atyo agahirwa ko atujuje za nshingano, kandi n'umusaruro yari bugire agira ibyo byiyumviro byo kwishinja ko yananiwe kuzuza inshingano. Nyamara wenda iyo nshingano yo kuba yabiganiraho n'umukeneye, ari umwaka serivisi nk'umugana cyangwa se n'umutegerejeho umusaruro nk'umukoresha, ibyo ni inshingano yo kugira ngo yiyumve uko ameze mu nkomyi zitandukanye zishobora kuba zamubayeho muri wa muntu w'imbere, hanyuma abashe kugira uko abigaragaza, abiganiraho. Yewe hari n'ubwo biba bikeneye ko nawe afashwa, kuko n'umuganga burya ararwara ku buryo nshobora kugira numva ntameze neza rwose, ntari bubashe gukomeza, nkaba nasaba akanya gato nkajya gukora icyo numva kiri bumfashe muri ako kanya. Yewe hari naho byaba ngombwa ko n'ufasha cyangwa n'umuntu ukora, umukozi uwo ari we wese akenera no kujya kureba izo nzobere twavugaga zitandukanye ziri ahatandukanye. So uwo muntu w'imbere rero ni ngombwa kumwitaho kandi ntamuhishe. Abanyarwanda tugira umuco wo kutivamo, wo kutikunda ngo kwimena inda nk'abanyarwanda bavuga, noneho ibintu tukabitwikira, ariko iyo urimo kubungabunga bwa buzima bwo mu mutwe, ni byiza ko ibikurimo bishobora gufasha abandi, ubigaragaza, werekana uko umerewe kugira ngo ubashe kujya mbere. N'imibanire yawe rero n'abandi, niba hari icyo wagombaga kuzuza utujuje,
utari bubashe kuzuza kubera ko nyine hari ibitandukanye bidashoboka. Ni byiza kubivugaho, ni byiza kugira uko witwara iteka. Icyo gihe wumva hari uko urengewe, ibintu navuga yenda by'ingenzi bijya bifasha kugira ngo wongere kwiyegeranya ni nko kuruhuka, gufata akanya ukaruhuka, ni gukora imyitozo ngororamubiri. Ako ka siporo niba ugakunda, iyo myitozo itandukanye ishobora kugufasha kumva umubiri wawe ugize uko uruhutse, gufata amafunguro neza. Hari abavuga bati se ndafata neza, hari n'utabifite wenda bihagije cyangwa iki, ariko burya hari ugufata ya mafunguro yuzuye nk'uko tuyazi, ariko hari n'uburyo uyafata. Mfata ibingana iki, mbifata ryari ukurikije igihe byakagombye gufatirwa. Rubambwiraga ko adatekanye kuko ngo yabyimbye mu nda, yariye 3:00 aryamye 3:05. Urumva ibyo byose ukuntu wifata mu mafunguro ni ingenzi kugira ngo ubashe kuruhuka neza. Igihe uryamira, uburyo ki ukora ya myitozo ngororamubiri twavugaga, uko uganira n'abandi niba ari ikintu kigufasha, ubusabane ugirana na bagenzi bawe, ibyo byose ni ingenzi. Yewe ni uko ugerageza kuzuza inshingano ziri ahandi hatabaye mu kazi. Burya iyo waje uri umugabo watunganyije ibyo mu rugo, n'umusaruro wo mu kazi ubasha kuwugeraho, uba wumva ufite ukuntu wuzuye, wumva wiyemeye, wumva nta pfunwe ufite. So rero ni ngombwa kuba umuntu navuga ugerageza guhuza ibyo byose bigukikije kugira ngo ubashe kwiyitaho mu kazi kawe, yewe n'umusaruro tuba tugamije ubashe kugerwaho. Dr. Jean Pierre, uri umuganga w'iby'ubuzima bwo mu mutwe. Hari ingamba we nk'umuganga ushobora guhereza ibigo ku buryo bashobora kugira ngo bite ku buzima bw'abakozi babo, nka gahunda y'ukuntu bashobora kwita ku buzima bw'abakozi babo aho bakorera, kugira ngo abakozi babo batange umusaruro bagire ku ntego bafite n'ikigo. Abakoze cyane. Navuga yuko nanone ubuzima bwo mu mutwe birebere ku batunzi, ubuzima bwo mu mutwe burebe nk'itungo utunze. Reka tuvuge inka. Inka, mu muboro y'inka imuha umukamo bijyanye n'uko yayigaburiye. Iyo uyigaburiye nabi rwose iragutamaza, ndetse ikubera igisebo no mu bandi. Hari ubigeraho rwose ikabira ku buryo ku musozi hose babona yuko iyi nka yabuze ubwatsi, yabuze amazi. Urayishakaho icyo utayihaye. Ni ukuvuga ngo inka uyiha ubwatsi, ukayiha amazi, nawe ukavuga uti irampa umusaruro. Icyo ukirebere noneho mu bakozi cyangwa se mu bigo watanze, kuko buri kigo icyo ari cyo cyose gikora ku buryo kivuga kiti turashaka umusaruro mu bakozi bacu. Ibigo byigenga, ibigo bya leta, turashaka umusaruro. Icyo ni kimwe mu byo duhuriyeho byinshi, umusaruro. Hari ubwo rero bibaho yuko ibigo bishaka umusaruro ariko ntacyo byashyize mu kubungabunga abakozi kugira ngo umusaruro bashaka baze kuwubona. Hari n'abagira batya, nkaba nabagereranya, reka nanone nganiriza abantu abateka igikoni, tujye mu gikoni. Ubuzima bwo mu mutwe ushobora kumera, wibuke iyo utetse ibishyimbo. Utetse ibishyimbo ukagira uko ugashyiramo, ukavuga uti ndashaka ko bishya vuba vuba, ushyiramo inkwi nyinshi cyane, cyangwa se gaze ukazamura rwose ku kigero cyo hejuru gishoboka, ndashaka ko bishya vuba. Ntabwo umusaruro, hari ubwo umusaruro utagenda neza kandi washyizemo imbaraga nyinshi, ahubwo ntiwamenye imbaraga uzishyiramo ku kigero zikwiye kuba kiriho.
hari ubwo n'umuntu avuga ati umusaruro nshaka mu kigo cyanjye ndabavudukaho abakozi banjye kugeza igihe ndabona umusaruro, ariko akazi kushyiramo akaba ari uko kubavudukaho, bikamera nka bya bishyimbo utetse ntumenye ikibatsi, ugakubitamo ikibatsi wibwira ko ari byo biri buguhe umusaruro, ariko bikarangira amazi arakama ariko ibishyimbo bisigara ari bibisi. Amazi yakamye, ni ukuvuga ngo ubakuyemo, urabakamuye abakozi bawe, urabakamuye ntacyo ubahaye, ahubwo bakamuye n'icyari kibarimo, urabokeje nk'uko umuntu yotsa ibishyimbo icyo kibatsi, ariko umusaruro ibishyimbo washakaga, indyo washakaga ukayibura. Kandi ibyo wakoze gaze yo yagiye, ni ukuvuga ngo umusaruro, ni ukuvuga ngo wadepanshije, hari icyo washoye imbaraga zawe, washoye mu mishahara yabo, washoye mu nyubako, washoye mu bikoresho, ariko ntiwamenye uko ubabungabunga. Wumvaga yuko nubategeka wabwira uti bigomba kugenda gutya, mu gitondo rwose ejo uzasanga ibintu, wa musaruro witezweho wawubonye, hanyuma birangira iyo bikubereye bya bishyimbo byahawe inkwi nyinshi zigashira. Inkwi ngo umuntu arakora ati none se ko ari bibisi kandi inkwi zashize, kuki gaze yashize kandi ibishyimbo bikaba bitahiye, n'inkono ikaba yashiriye, byagenze bite? Ntabwo wamenye kuvuga ngo kubasha kumenya uko ugenga abakozi. Ariko intambwe ya mbere ahangaha ni iyihe? Intambwe ya mbere ihari ni ukubaka ubumuntu mu bakozi. Umukozi ntabwo ari aho ngaho gusa kugira ngo aguhe ibyo bimenyere mu mazina y'amadeliverables, ni ukuvuga ngo ni umubare w'ibyo nagutumye. Nagutumye iki, ugomba kukizana. Ariko abakozi, mbere y'uko tuba abakozi, turi abantu, turi abavandimwe, turi ababyeyi, turi abana. Ubwo abana ho ndavuga akazi ko mu nzu, ntabwo abana bajya mu kazi mu bigo. Dufite izindi nshingano zirenze kuba witwa umunyamakuru. Urugero, uri n'umubyeyi, uri n'umuntu ushobora kuba warakomeretse cyangwa se ukomereka mu buzima bwa buri munsi. Kurebera umuntu kurenga yuko ari wa muntu ndi bubaze ngo akoze iki n'iki, ahubwo uko mbayeho, ubuzima mbayeho buratanga umusaruro, buragira uruhare mu mibereho yanjye no mu musaruro ntanga ku kazi. Icyo ngicyo rero gishoboka, hari ukubasha gufasha abakozi bo ubwabo n'ikigo kwisobanukirwa. Kwisobanukirwa, hari ubwo tujya nko mu bigo, ni kimwe mu byo nkora cyane mu nshingano zanjye. Hari ubwo tujya mu bigo, warangiza mwaganira, wajya ugasanga inzira z'imikoranire yabo zagiye zisobana, inzira zo gukorana zarasobanye kandi zasobanyijwe n'ibikomere. Umuntu araza atya, yagiranye ikibazo n'umufasha we, cyangwa se asanganywe n'ibikomere bindi by'igihe kirekire, yagira atya mu kazi akabaho asa naho ahorana masike ku maso, kubera yuko atinya yuko igihe runaka ashobora kuvuga tears, amarira agacuncumuka, cyangwa se akaba ashobora no kugira uwabwira nabi, atari uko ari umuntu usuzugura, atari uko ari umuntu utubaha, ariko hari ibindi biri kumukoresha, ari mu manegeka, arajya kuvuga kumva ikiniga kiramurenze, cyangwa se inshingano bamuhaye ntabashe kuzuzuza kubera yuko umutima urananiwe, urashavuye. Hanyuma wajya kubona undi nawe ati amakomfuri cyangwa se impagarara zagiye zivuka hagati yabo, ugasanga umukozi runaka ni umwanzi wuriya, uyu nawe na supervisor we cyangwa se undi umuyobora bahora barebana y'ingwe. Ariko wajya kureba ugasanga rwose bose ntabwo wabisuzuma neza, ugasanga si urwango ruhari, ahubwo ni ibikomere byubatse imbibi hagati yabo, ni impagarara, ni stress zabaye umurengera, zubaka imbibi hagati y'abakozi n'abandi.
ugasanga abakozi barabana ariko barakorana ariko ntibabana. Ni ugukorana kandi ibyo byica umusaruro, byica gukorera hamwe. Uko kwisobanukirwa rero no gusobanukirwa impamvu ibintu biri uko biri ni intambwe ya mbere. Ni ukuvuga ngo iyo ntambwe ibaha amahirwe yo kuvuga ati yewe nta burya si wowe ntangira kukugirira impuhwe ahubwo kugira ngo nkurakarire. Iyo rero intambwe ya mbere nituma tugeraho dushobora kwisobanukirwa ku buryo nshobora kukugirira impuhwe aho kukurakarira. Ibyo biba ni ibiganiro nk'ibi ngibi turi gukorera aha kuri televiziyo ariko noneho twabijyanye mu kazi. Iyo ni intambwe ya mbere. Duhe ikaze ibiganiro nk'ibi abantu basobanukirwe impamvu nza narakaye ukibwira yuko ari wowe narakariye nyamara ari ikindimo kitumye nawe nanjye ntazi ko ndarakaye. Iyo ni intambwe ya mbere. Ariko iyo si abenshi mu gihugu nkurikije imyaka myinshi maze mbikurikirana, iyo niyo ntambwe ibigo byinshi bigezeho. Ibigo byinshi mu gihe cyashize nta nubwo byanaduhaga umwanya ngo tuze tubiganire, wasangaga uri guhendahenda ubwatsi ibyo bisa n'ibiki, cyangwa se banaguhamagara bakaguhamagara nk'iminota 5 bati dufite indi event cyangwa se dufite ikindi gikorwa kinini uzaze uvugeho nk'iminota 5 turi gusoza. Ibyo twagiye turi kugenda tubivamo tugeza ahantu noneho bari kuvuga bati muze aricyo muje kuganiraho mu kigo cyacu, mufata isaha yose, mufata amasaha 2, mufata umunsi. Aho turahageze benshi ariko hari abatarahagera. Ndashishikariza n'abandi kuhagera, aho batumira abahanga mu buzima bwo mu mutwe nk'abo uri kumwe nabo. Ngira ngo hari n'abandi ni benshi cyane, sibyo? Babinjize mu bigo babaganirize basobanukirwe. Ariko abenshi hari ubwo barekeraho. Iyo ni ukuvuga ngo hari ibyo ikigo kizagukorera ariko hari n'ibyo nawe uzikorera. Ibyo kitazagukorera ni ukwiyitaho. Kuryama ni wowe uzavuga uti amasaha arageze yo kuryama, reka nte kubyuka mfite umutwe uremereye, mbyuke meze neza mbashe kujya mu kazi. Hari urundi rwego rwa gatatu, ni bagenzi bawe, abo mukorana. Nk'uko ikigo gifite inshingano cyo kwita ku bakozi babashakira ubuvuzi n'ubwishingizi kandi bakubaka environment cyangwa aho mukorera hatekanye, umuntu ku giti cye afite inshingano zo kwiyitaho. Urundi rwego rukurikiyeho nabo mukorana. Abo mukorana nimukwiye gukorana nk'abamukorana gusa, mukwiye gukorana nk'ababana mu buzima bwa buri munsi, ngira ngo niko watangiye ikiganiro. Abo rero nibo bashobora kuvuga bati yewe mu gihe dushoje akazi twagiye dufata akanya tugashyiramo udukweto twa siporo tukagenda tukanaganira. Mu gihe dusoje ukwezi cyangwa se icyumweru twajya tugira gutya tukagera kwicara tugasabana tukaganira tugakina tugasangira, ku buryo turushaho kugenda nkumenya ukamenya, ku buryo menya aho ntashobora gukora ngo ngutoneke ntabizi kuko ntakuzi. Ngira ngo nibyo muri makeya naba nshorejeho. Françoise, Dr Jean Pierre yagarutse cyane ukuntu ibigo bigomba kwita ku bakozi babo bakamenya neza n'ubuzima bwo mu mutwe bumeze neza. Ese wowe nk'impuguke mu by'ubuzima bwo mu mutwe nihe nama ushobora kugira abakozi ngo kugira ngo babashe gukorera ahantu kandi banatanga umusaruro ikigo kibitezeho kandi banita no ku buzima bwabo bwo mu mutwe? Mu magambo make niye nama wagira abakozi? Urakoze. Abakozi mu by'ukuri bakwiye kumenya ko nibo, reka mvuge ngo nibo nkingi zo kugira ngo ubuzima bwo mu mutwe bwabo bugende neza. Ibyo Dr yaramaze kutubwira by'inshingano umukoreshwa akwiye kugufasha ko ikigo cye cyangwa se aho bakorera haba hari ibisabwa kugira ngo abantu babashe kwiyitaho. Abo bakozi yabigarutseho rwose, nibo bakwiye kujya kubikora, nibo babikora, nibo bamenya bati merewe gutya, nibo bashobora kuvuga ati ibyo nagombaga gukora ndabona bindengeye,
twahoze tubigarukaho, ngiye tubigenze gute se, mugenzi wanjye ntiyamfasha, tukabiganiraho. Nibo batakwiye gupfundikira no guheranwa n'ibintu bibagoye. Mu by'ukuri abantu benshi bajya bakomeretsanya cyangwa akagira nabi akaba yakurenganya atigeze amenya ko hari icyo yakugombaga. Rero ni inshingano yanjye yo kuza nkakubwira nti uyu munsi ndumva ntago meze neza, ndi bukenere ko ukakivuga rimwe kabiri gatatu. Iyo nshingano ni iyawe kugira ngo ntaza kukurenganya. Umukoresha ashobora kubona ukererewe mu kazi, wenda umaze iminota 30 cyangwa n'isaha utarahagera, niba utavuze uti ndumva ndi buhagere, uko kuba utamumenyesheje uko umerewe nakurenganya urabigizemo uruhare. Rero ni inshingano yabo. Icyambere yo kubanirana yabigarukagaho Dr. avuga ati nibabane nibakorane nk'ababana, kandi mu by'ukuri ntabwo ari amamashini, ntabwo ari amarobo. Abafite aho avuye, abafite ibimurimo, abafite ibikomere bye, abafite ibyiza yagezeho, ibyo byose nibabisangire nk'abakozi. Tujya tuvuga rimwe na rimwe ngo mu kazi ni mu muryango, naho n'uwundi muryango ni nawe pe, kuko burya n'ahantu umuntu amara umwanya munini cyane. Rero uwo muryango uko gusangira ubuzima bwa buri munsi bizafasha ko nshobora kwifuriza icyiza mu gihe wakigize, kwifuriza kwihangana mu gihe ufite ibitakoroheye, yewe no kukubungabunga iyo bibaye ngombwa, kandi bagafatanya n'ibyo byose yagarukaho byo kwiyitaho. Navuga ko muri make ari we ufite inshingano yo kwerekana uko amerewe, kandi akanafata cyangwa akanabasha kujya kwakira ibyo agenewe, niba ari uko kujya kwivuza, niba ari uko kujya ntaheranwe n'umuco ngo ntavuga ibyanjye, akemera guhabwa ibyo agenewe mu gihe bihari. Kandi n'igihe bidahari bakabisaba. Inama z'abakozi ziraba zitandukanye. Hashobora nko gukorwa proposal bati kuko iki kintu tureba ari moteri twabonye aricyo kintu gisa nk'ikidufasha gukora ibindi, reka turebe mu bakozi 30 dukorana hagira umushinzwe ibijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe, ajye turebera, ajye atubera umuntu ushinzwe ibyo, atumenyere n'iryari tujya gukora ibyo tujya twita self care, kongera kwigarura mu buzima, kubaka izo mbaraga nyabuzima ziba ziturimo, n'ibindi. Akaba wenda urugero abishinzwe mu nama z'abakozi bajya bakora ibyifuzo, kandi abakoresha akenshi kuko baba bashaka wa musaruro yavugaga bakabyubahiriza. Ninde ubishinzwe, ese ashinzwe iki, uwo nguwo agakorana n'inzobere cyangwa izo mpuguke zibikoramo, kugira ngo bamenye ngo mu kigo harabura iki n'iki, kandi abakozi bakemera kugikoraho. Murakoze. Twamenye ko ubuzima bwo mu mutwe ni inshingano z'umukozi n'umukoresha, kugira ngo ubuzima bwo mu mutwe bw'abantu dukorera tubwiteho kandi tububungabunge, kugira ngo dutange umusaruro mu by'umurimo dukoramo ndetse n'abo dukorera. Ndagushimiye cyane Dr. Jean Pierre. Murakoze. Nawe ndagushimiye Françoise. Murakoze cyane. Tugeze ku musozo w'ikiganiro cyacu, Baho neza twite ku buzima bwacu bwo mu mutwe, naho ubutaha.